Asya we, arewe, hagarara gato tuvugane. Uretse kuharenga, ubwo washyushya ubwonko, urimo urahagarika abahise n'abagenzi ngo disi, ngo urusengero rwacu bararufunze. Rwanyuweho nande? Uriya mushinga pasiteri ajya kuwutegura mwari muri kumwe? Uzi ko wacitse ururondogoro di? Siko nta yandi magambo ushaka ko abandi bantu bavuga, twa ahantu hose ugeze aribyo byabaye ikiganiro, ngo bararufunze. Rwande, rwande? Wagiye gusengera mu rwawe nawe ukarufungura. Erega wari uzi ko ibintu byoroshye, wari uzi ko buriya butekamutwe rega buzahamaho. Mama we, hakoze ko mwese mwari mumaze kubigira imikino we. Are we, ubwo ukajya mu rusengero bakirwa bakwigisha ngo hahirwa abakene, ngo kuko aribo bazakira, ngo ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Ninde wakubeshye ko ijuru rizajyamo abatindi? Are we, ubwo se Imana itekereza ite ku buryo icyo gihugu aricyo kizabamo abakene bonyine? Ariko ubwo muzi amahane y'umuntu waburaye, wari waburaraho iminsi 2 byibuza ngo wumve. Sinjya numva ngo musenga yo kwiyiriza. Uzaveyo bakwimaga ko murebe ukuntu umera, maze utekereze iryo juru rizabamo abantu batariye, batanyweye. Ese wari watekereza neza ushonje mu rugo ntacyo kurya gihari, ngo wanze gukora, ngo ntabwo uzakora, ngo ubwami bw'ijuru n'ubw'abakene? Urahora mu nsengero, urahora wiruka, ubwami bw'ijuru n'ubwawe. Mama we, tendahara. Ubuse pasiteri kwagura imodoka, kuki adategereza ubwo butindi nawe ngo bumufate? Are we, amara mushatse mwamenye ubwenge. Nyita be ni Mr. B i Rwanda. Are we, syaga, are we, ubwo uraho ureteretse rero. Inkuru wabonye ni ukuvuga ngo abapasiteri ngo bagiye kubaho nabi. Baho nabo bareke sya. Ubwo si imitungo babitse mu minsi ishize urayeza? Bw'amaturo watuye uzi aho yajyaga? Mama we, bagiye kubaho nabi. Ewe wakoteje se barihiraga abana babo amashuri, ubuze amafaranga bahembwa, amamodoka meza, mazu bubatse. Arewe, ubwo inkuru muri karitsiye noneho turaza kureba abapasiteri uko bigiye kubagendekera. Ntitugitura. Baca umugani ngo menya ibyawe n'urubyaro rwawe, niko Bibiliya ivuga. Ubwo mbese izo nizo nkuru wabonye ziryoshye sye. Kandi namwe mwarahangayitse ngo Kongo ngo igiye gutera u Rwanda. Zumve perezida wacu ukuntu yavuze ngo ryari, yanyuze mu zihe nzira? Weho se ubona ari izihe zishoboka? Uboroba ukora ushake kofi, uta igihe ubara inkuru z'ukuntu ngo tugiye kujya mu ntambara. Inyuze ko Abanyarwanda twiyemeje gushyira hamwe tugashyigikira umusaza. Nuko.